peye gongo mana ngono ne sengugira indi mizingahe siyo yavuze no muhanuzi wavuze siyo yavuze hari umuntu wigeze agira atya mu cyumba tujye kubona tubonagiza atya ari tigisa tutiye muhagarare mutuze no atira gikora si tutiri namubwira tuzi imana iravuze kabisa agira atya ari kwedura rirambura turavuga tuti si imana si marayika ahubwo n'umwana n'umwuka wera baramanutse agira atya ati nimwumve ko mutima wanyu wanjye uvugana namwe coach ti yaho wabwiriwe niherezo inzira y'ubutayo ndashaka ko duharurira abantu uburyo bagera kwiherezo ry'inzira imyitwarire etienne tukuzi nk'umuntu wabaga mu busenga nk'uko uri kubivuga tukuzi nk'umuntu wabaga mu murimo w'Imana wabaga mu buvumo wajyaga Imana ivugira rimwe guhindura umuhanuzi rimwe guhindura umucuranzi urayicurangira na ukajya uhanura ukennye aha harimo ibyiciro byinshi turi bubwire abantu badukurikiye bakennye harimo abahanuzi harimo abahanzi harimo abaririmbyi harimo n'abapasiteri ndarivu nibwo tugiye guhambiriza ariva hari ibintu turi bwimure hari ibintu turi bukubite tugiye kubyimura ariko nimba reka nkubwire hari umuririmbyi waririmbye zisi nahoze ntekereza nimugoroba zakavukire murarya muri menge umuririmbyi arahanuye araririmba bagira ngo ntarimo ahanura abahanuzi baje kera ngo kavukire fata utwawe wimuke Yes, reka mbashimire mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo ko tubana hano kuri Prophetesse Mama Lionel Imana y'amahoro ibaho umugisha ariko ntangiranye n'abantu barakaye ngo ndababeshye bari buze kwisa ntago barisobanura ahubwo mwuka wera basobanure mukanya musekeza nsiko zo mu mwuka wera muterekire ubite mu mwuka wera Imana y'amahoro ibaho umugisha nitwa Emmanuel twishimire tubana hano umunsi ku munsi uyu munsi tugize umugisha wo kubana n'umubyeyi wacu profetese tugize umugisha wo kubana n'umuprofete noneho birasobanuka profete profetese mwitegura akagiye kubaha amakrubiti amasaruti yo mu mwuka ubwo nyine mu byitegure akagiye kuba reka dusuze abantu b'iburengerazuba iburasirazuba amajyepfo impamvu mbibanza guki iburengerazuba havuka y'umuntu iburasirazuba akavuka yundi mu majyepfo akavuka yundi reka dusuze abantu bari mu majyaruguru noneho nitugira mu mujyi wa Kigali Marene numva ngo wabivuga ariko reka nkwihorere mbyivugire reka tuzamuka tugere hari mu soko rya Nyarugenge tuzamuka kuri Floy ya kangahe ya kabiri tugende ku muryango ayiwe Yesu Kristo reka mvuga ibyo reka mbendeke tuzamuke tugende kuri Nakumanti twambuke hakurya hakurya ehe manuke gato nyabugogo duhahira kanyama babantu babadukurikiye bakanadukurikirana nyabuna mujye mumenya ko tujya guhahira kanyama muri nyabugogo tugahita dutaha dukomeza ikabuye hafi y'uruganda rw'isukari ubu ibintu byarakemutse ntitujya gushakira isukari hirya no hino ahubwo duturanye nayo Imana y'amahoro ibaho umugisha ndasuza mu ntara ya gatatu y'abadiaspora cyane cyane abantu bari muri Canada di abantu bari muri Amerika abantu bari muri Sweden ndamwibutse cyane ndamuzi umuntu wiyizi uko rwose uri muri Kenya Imana y'amahoro iguha umugisha namenye Paul yandikiye ariko reka ntaze kubyica kubera ko ngiye n'umunyamakuru ntaza kwivanga yandikiye umuntu bajya bita bamwita oya ura mudamu ni filime onese oya no yari umudamu bamwita Foibe yamwandikiye Foibe ngo nzi ngo namenye imirimo yanyu no guterana kwanyu na rya torero ryo mu rugo numuhati wanyu nanjye umuhati wawe naramumenye mubyeyi ariko uyu munsi ntago ndamuvuga uzuko anagukurikirana akagira n'ahandi hantu mperutse kugushira akagusangayo rwo ra mubyeyi n'ukuri wubaho wa mubyeyi we ntago nkuvuze nta nubwo nzana kuvumba kuko ntabwo uri uwa kera ahubwo urwavuye mana amahoro ibaho umugisha rero nakiye bano babyeyi reka twa nubundi iyo tuje mu kiganiro mubyeyi nyakirira profete ndabasuhuje cyane abantu badukurikiye ndetse bakanadukurikirana Imana ibaho umugisha uyu ni wa mwanya
w'ijambo ry'ubuhanuzi kandi uyu ni wa mwanya wo gusengera ikintu Imana yavuze kuri wowe ni wa mwanya w'amasengesha provoka nayo abaho atuma Imana ivuga ngo none ndahagurutse uyu ni wa mwanya tugiye gufatikanya n'umuhanuzi w'Imana Etienne nagiye kwivuga mu kanya n'umugabo ukuze umugabo nzi w'umuhanuzi umugabo wagiye hanura ibintu mpari bigasohora nange waramanure birasohora kandi ugira ubuhanuzi budatinda rwose umva ndi butayumva ndi buranzika nejo nk'iki gihe Imana iguhe umugisha ibwira abantu bagukurikije amen ni musafiri Etienne nyine umukozi w'Imana nkuko mubibona ni inshuti zanjye mwese ndabashuhuje bamenyereye rero ku buhamya bwiza cyane bw'izina bw'igikabutura kitwa kirimo umuziki kirimo umuziki ari abapopeye cyane aho muri aho mukora aho muhagaze aho ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo rero tugiye kubaganiriza ariko tutaratangira mbaye mbashuhuje Imana y'amahoro ibampere umugisha Aha musafiri Etienne ni muntu ki umuntu kubonya no kuri profetesi ashobora kuvuga ko uri umusore ushaje wenda nakiraga nkufatire microphone birebe oya ndubatse ndubatse ifite umudamu n'abana batatu dutuye kabuga hanyuma ndubatse hanyuma ndashaka kububwira abantu badukurikiye nimba uri umusiramu cyangwa uri umudeve cyangwa ureke umuntu ubicaye imbere asengera adresse ni iyi ni umwadeperi patconte rwose sengera mu itorero rya kamashashi niho dukora umurimo w'imana ndi umudiyakoni mvuga butumwa muhamagaro k'imana iduhaye turakivuga mu izina rya yesu imana iguhe umugisha abantu benshi bakuzi ku cyumba cy'amasengesho wayoboye igihe kinini indera ubu ngubu umuriro uri kwaka indera muri no minsi wayoboye za kamashashi yo uzwi mu mpano zo gukiza indwara uzwi mu mpano z'ubuhanuzi uzwi mu mpano cyakoze tsiya hari ikintu nabonye kiguhabuka abadayimoni baraguhabuka igeze ku murwayi urwa abadayimoni aho nabonye usenga isengesho ntiricika kandi nuva kwizima paka bavuga baragenda bararekura hari imana yo kwinginga imana wabikora gutya ubikora kuyubahisha hari na imana yo gutegeka y'ubutware ngewe ntabwo iyo kwinginga ntayinge ntayigima umadayimoni ntabwo njya ninginga ntabwo njya mbanza kubaza nk'umuragenda cyangwa ntabwo mugenda oya ndavuze ni ngo mu izina rya Yesu Kristo are turagiye tugiye kwa rudomoro niho twavuye bakagenda gutyo kabisa ariko muri no minsi ngo turi mu mwuka wo kubasubiza aho baturutse kuko twasanze kubajyana ikuzimu twaba tubahohoteje iyo tubajyanye ikuzimu wabohereje ubu rero ikibazo abantu bahora bambwira ngo ndasetsa noneho nazanye umuntu usetsa kubarusha mwitegure kuruhuka mu mutwe kuko nanjye nsiye naransetsa nkenda gupfa urumva twasanze gufata abadayimoni tukabohereza iyo wapi twaba tubahohoteje tubohereza aho baturutse kugira ngo babanze bababwire bati dusanze nimero ari kompoze yego ntibashoboye kuboneka batugaruye hano none tujyehe ariko kandi baba baducukura urwo uwiteka atarucukuriye kandi birirambwira ngo ucukurwa n'uzagira gute n'uzarugwamo nibagendere babasibura urwo barugwemo bo baruteguye Ya abantu badukurikiye ngayo nguko nuko ikiganiro gitangiye gitangiye ari fire kuri ba bandi bakunda uryo jambo ni fire abavuga ngo fire na ba diamond fire ni umuriro kera bavugaga fire kera tugifite imyunzi imvire turi ba mama myumvira na ba papa myumvire twajyaga mu yandi macaci bavuga ngo fire tuti kwa gen ba diamond babara barateye naho nitumenye ko ari umuriro kandi koko turi umuriro turumurira noneho hari ikintu Imana yakoze yaravuze iti rero mwebwe mwabamarayika mwe mwijuru mbahinduye imiyaga ariko munsi aha ngaha ba Etienne na ba mamarioneri bagize imiriro bagize eka ya bonivo bagize umuriro icyo muzahambira tuzahambirika nituvuga ngo faya natwe ubwacu turi imiriro Imana ishimwe cyane reka rero twihangane dusengere iki kiganiro Imana ifashe haleluya haleluya reka nkwinge ngusengere iki kiganiro turagushimye umwami imana yacu mu izina rya yesu kristo wabambwe rimwe ugapfirindi
ukabambirwa amahanga yose natwe tukaba turiho turagushimiye warababajwe turababarirwa uramanikwa turamanurwa urasobanwa turasobanuka urangije uravuga ngo mbashyiriyeho guhanurira amahanga turagushimiye kuko wabanje kuturimiriyo mishike twe turi inyuma nanubwo twabasha gupfundura n'udushumi tw'inkweto zawe ariko aravuze ngo nubwo ugiye ntago udusize nk'ifumbi hava ngo mbasize mbahaye umufasha ari umwuka wera azabayobora azabamenyesha ibyenda kuba azabakoresha ibyo ntigeze nkora tufite isezerano ryiza wadusigiye abakwizera abakwiringira bakakwizera wabahaye kwitwa ubushobozi bw'abana b'Imana turagushimye nita adostwe nani etakudeshaye icyubahiro ni cyawe isi yose nivuge ngurera icyubahiro ni cyawe ntawe muzagisangira n'ugerageje kugikoraho Herode ngo yigeze atwarwa n'ijambo bamwogagije ngo maze bamwe bavuga ati noneho banza atari Herode aya shine metako ngo akwinze ku cyubahiro cyawe ngo bari bamugose bagiye kubona ninyo zirimo ziradufa mana we wowe urashoboye farawo ngo yihaye kwicarira ubwoko bw'Imana ari kwigiye kigeze namenye gukorera ku gihe turagushimiye rero mana Israheli twakureka ku mwanya twinjiyemo alefaya abantu bose badukurikiye bagira amahoro bagira Imana kandi bagire ubumwe imbaraga z'Imana zibafashe badufashije bagirire neza matwiyo kumva ibiganiro kuko ijwi ryawe rirarangwa rivuga ngo nimwururutse abantu ubabwire ibyururutse umutima natwe rero tuje kururutsa abantu ababoshye imbohe abahekejwe n'imitwaro ku bitugu turagira ngo abahetamye ubahetamure bahagarare bongere beme abunamye beme iri jambo iki kiganiro kigere ku bapfakazi kigere ku yego gihindura imibereho babanyonzi kigere ku bakarani kigere ku bashomeri kinjire bashomeri cyane gikomangaho ibintu byanze kinjire yo iki kiganiro kigere yo gicukombe bego imitima kigere ku ntwaro kihirike imitima y'abacyumva bafashwe kubwo Imana yacu ishora byose urakoze ugize neza ngaho rero umwanya wose turahugu haye ufashe tugirire neza icyubahiro ni cyane ko tubyize mu izina rya Yesu amen urakoze cyane Rigeze rigeze ubundi hari gihe aregareka nkubwire oya rigeze amasengesho abera ntajya agira ibintu biyatangira hirumva amukeretsaye indaya oya kireka indaya na naye abajura ariko amasengesho abera ntajya atangira isengesho ry'inkozi z'ibibi byose ntago rirenga hano mugiye urabona isengesho rya Daniyeli ryagezeyo ryagezeyo hatangirwa ibisubizo yego ibisubizo nibyo byatangiriwe ntabwo isengesho ari ryo ryatangiriwe bivuze ko amasengesho agerayo nabwo ibisubizo biba byaratinze ariko isengesho ryo ntirikorwaho ibisubizo bishobora gukorwaho bigatangirwa ariko amasengesho yabera ntabwo ajya atangirwa Imana ishimwe cyane oya irambere yambwira ngo ndetse n'umwana uzi gusenga nazaha wiga muri Gardien umwana muto azafashwa no gusenga Imana iguhe umugisha kwari ugusuhuza abantu badukurikiye tunasenga twinjira mu kiganiro kandi turabakozi b'Imana nshima Imana kandi yo Imana itwicaje hano twarahoze turi banyagupfa tukaba tuyicaye tutakiri banyagupfa najyaga nicara gutya mu rusengero nasengeraga baticara neza bicaye nabi nta mwenda nageragaho guhinduza nta mbaraga ikaba turaciye imeze nk'ijipo baticara neza amahoro bamenyaga niba ari ikanzu namenyaga niba ari ijipo aho najyaga niho yajyaga hari umudiyakoni wanjengereje akitwaza twaza na bibiliya bati mva kirimo umuzi twicara neza ubwo nkamenya icyo avuze nyine nkabumva kuko iyo nibagirwaga nanjye Afurika y'epfo na ruguru yose mutaye ariko turashimira Imana murabona ko nambaye haleluya Imana icyubahiro Imana ihabwe icyubahiro Imana igira neza rwose haleluya icyo twabonye icyo twagezeho n'icyo twasabye tukakibona Yesu yaravuze ngo nimugacije ko ibyo yadukoreye tuje kubivuga rero kugira ngo abari inyuma bumva niba iratabara siyo yavuganye natwe izatugirira neza tugira neza natwe izaturengera dukurikije bari abantu uko bari bameze n'uko bameze ibintu bivamo ibintu birashobora
bitashoboka turagira ngo tubwire abantu uko bishoboka oya ijambo rirambwira yobo bice 40 byaho na bibiri umurongo wa mbere aba ngo nziko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose cyane nabaga mu ishyamba mu Kigali nta hepfo na haruguru ndimera mwameza 5 nacaga inyamirambo inzara umukandara warumanye ninuza akaribwo nikubitaga hasi baturwara igicuri niho ya ndashonje ntaga ari igicuri hakagira uwagira iyereko yuri mu kigeragezo uretse Yesu wenyine hakagira uwagira iyereko ryo kumbwira ati nubwo nabivuga ntago babyumvaga bati niba bateka mutwe binyamirango bantu mudukurikiye Imana itakurengeye nta wakurengera ariko uyu munsi mutu ino ndirimbe ya 363 nimwe ivuga ngo uwonja nikomezaho na wundi ni Kristo ni ugira ute n'urutishuti shuti zose nuko Imana ibaho umugisha mwinshi cyane iki kiganiro kuza kukiyobora nibyoroshye ariko turifuza umva uri murandinda kugira abana ahubwo gira vuba uri murandinda ndimo ndaka umunumure koko ndimo ndaka umunumure murandinda wowe ntuyireba rero abantu badukurikiye turashaka guhanurira abantu Zaburi ya 23 nashaka ko tuhanuriramo ivuga ngo uwiteka niwe mwongere wanjye sinzakena yego ndumva ndi mu mwuka yo kwirukana ubukene mu bantu yego kandi birashoboka turi mu ijambo riva ngo birashoboka Dawidi navuze ngo uwiteka niwe mwongere wanjye sinzakena nimba uwiteka ari umwongere abantu batazakena ubu bukene buvahe ko twavumbuye ko ubukene buva kuri Satani Satani niwe papa bibi niwe uzana ibi bintu by'ubukene ndumva ndi mu mavuti umunsi wo gufata ikintu cyitwa ubukene ni sura yabyo kuko hefa yaravuze ngo antunganyiriza ameza hagati y'abantu bitwa abanzi burya abanzi baje kera na Dawidi yari abafite kandi nta muntu utagira abanzi nta muntu utagira abakunzi kandi aba bantu bose mu buzima bw'abantu badukurikiye barakenewe abanzi n'abakunzi n'abantu batabura muri system muri system aba bantu barakenewe Imana ishimwe cyane hanyuma rero Etienne yuni Dawidi yavuze gutya ngo uhita kano yamwongere wanjye sinzakena turi mu mashimwe ruko turi kubwira abantu aho twahoze turi naho tugeze twahoze turi abakene tugeze ahantu tubwira abantu ko tugeze kundirimba ivuga ngo bari yo migisha nona Imana yakugabiye uyibare ntusige numwe erega ni myinshi yo gutangaza urumva indirimba tugezeho niyo twarahoze kwivuga ngo umiteho mukiza we umva ukonganya ubwo ugenderera abandi nanjye ntunsige iki kiganiro rero kiri buryohe kuko hari indirimbo twavuyeho niyo tugezeho akaba ariyo mpamvu turi buze gusengera abantu tuvuga tuti Imana ubukene tubwirukanye mu bantu Imana igumushe nebwira abantu badukurikiye impamvu iri jambo Dawidi ngo uwiteka n'umwongere wanjye sinzakena mu buryo bwa gihanuzi sinzakena twicaye imbere abantu bagifite ikibazo cy'ubukene barakoze biranga bakoze ibishoboka byose hari abacuruje agataro hari abacuruje iduka baranga barakena hari abagiye mu kazi k'ukwetse baranga barakena bukene bumeze nka sudire bw'ubusudirano buvuye ku badayimoni bwira abantu badukurikiye impamvu z'ibyiringiro birashoboka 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 Dawidi avuga ngo uwiteka n'umwungeri we ntazakena icyambira abanje kubyizera yizera ku Imana ishobora byose Dawidi ahamya gutya ndakeka ataragira ku bintu byinshi byagombaga kuba byamwereka wenda ngo aravuga ngo uwiteka gusaraho yahereye ukuntu yagiye mutabara imurwanira imusubira inzobo ahagararaho ngaho ntiyatambika ibirenge yiringira atyo aribuka rirya cumu rya Sawuli riri mushita aribuka mu ishyamba aribuka imbere ya Goliyati wari igihangage aravuga ati uwiteka n'umwungeri wanjye arafata arakomeza iyo ufashe ugakomeza ukame Petro n'uwanditse aravuga ngo ubwo ni mu mwegere kuko ari we buye ryanzwe ubwo mwasongoje mukamenya ko agira neza ni mu mwegere ndashishikariza abantu iki kintu cyo kubanza kumva ko agomba kwegera iki Imana Imana ikababera umurengezi ikababera se ikababera ifubye nkuko bivuga ikababera byose muri iminsi ya none nubwo tuvuga ngo hariho ugutabara kw'Imana Imana igira neza tukanabivuga no mu ijambo tukabisangamo ariko Imana itabara abantu bayegereye Imana itabara abantu bayibaye bugufi Imana itabara abantu bafite urukundo Imana itabara abantu
bahora basenga kandi bagira imbuto bakanakiranuka bya bindi Yesu yavuze ngo nimugira ishyaka ryo kugira neza umwanzi azava he ninde uzabagirira nabi reba inzira ya Dawidi reka tubwire abantu ninzira baremo reba inzira ya Dawidi ari mu ishyamba arwana n'intare n'idobo hariya ngo ni naho hantu akoze akazi gakomeye kuko karakazi yakoze ko kurwana n'intare n'idobo atarabyize kandi akajya byica mpaka akazambura umwana w'intama nta muntu warebaga biriya nta n'uwamufasha ka video biriya bintu abahanga bavuga ko atari byo byamugize umustari ngo amenyekane ahubwo inzira yo kwica Goliath ageze kuri tere aho abantu bari aho abantu bazavuga aho abantu bazavuga ati tubonye imana niho Dawidi yagize imbaraga zo kwica Goliath bituma byaba inde yakoreriyo bimwakoreriyo bituma agera kuri tere abantu bashaka kugaragara mu mpano zige zitandukanye batarabanje gutozwa na n'uzitanga ariko Dawidi yemera umuhamagara ari ahantu mu rwihisho uriya mwukura kura agira imbaraga kugeza aho zagiye hagaragara uwiteka ni umwungeri wanjye sinzakina icyo ni icya mbere cyo kubanza kumenya ko uri inshuti y'Imana ufitanye ububani hagati yawe n'Imana bumeze gute Imana tubibonera mu bantu abantu banjye nabo gute kwakundi kose rero iravuga ngo nimugira ishyaka ry'ibyiza nta uzabagirira nabi ariko niyo tuvugira ijambo hari igihe abantu bishyiramo kandi ukarenga yuko warenze umurongo ukarenga yuko wataye ubushuti bwawe hagati n'Imana ukumva ko nawe urimo turabanza gukangurira abantu bati sempagaze ne kuko mbere yuko ntabaza Imana ngo ngirire neza ariko tutibagiye ko hari n'abantu barindiriye bategereje kugira ngo Imana ibagirire neza nabwo bakavuga bati Imana dushinje niba hari icyo utubonaho na utagira kose na utagira uko nyine ariko hari ukuntu umuntu agerageza kugira gute gukiranuka turabwira abantu rero bategereje bavuganye n'Imana abavuganye nayo nabavuganye nayo muri misi mama Leonera wanasi gafite amasezerano yo kuri radio yo kuri radio ba muntu zabo ngabo hepfo batira vuzira vuzira vuze muri goro muri gore ariko ndabibutsa yuko Imana yote kutubwira ngo umuntu wese uzi ko navuganye nawe ngiye kumusubiza 2023 2023 ni ukuvuga ngo witegure kwakira niba uzi ko umutima wawe uri kumwe n'Imana uhamanyije n'Imana rwose nta kigushinja ukaba warategereje Imana ukaba utaratambitse ibirenge itegure kwakira igiseke giturutse ku Uwiteka irongera tubwira ngo ariko abazi ko ntavuganye nabo bazategereza abahebe ni naho ujya wumva abantu bajya batuka Imana bakayibeshyera ngo bavuganye nabo kandi taravuganye nabo ngo warambeshye ngo nawe narunaka ngo yego ngo Mana ngo none se ngo ugira indi mizingahe siyo yavuze no muhanuzi wavuze siyo yavuze hari umuntu wigeze agira atya mu cyumba tugiye kubona tubonagiza atya ritigisa tutiye bumuhagarare mutuze n'uwateraga ikorasi tutiri namubwira tuzi Imana iravuze kabisa agira atya rikwedura rirambura turavuga tuti si Imana si marayika ahubwo n'umwana n'umwuka wera baramanitse agira atya ati nimwumve ko mutima wanyu wanjye uvugana namwe coach tuti ngo iki ati nimwumve ko mutima wanjye uvugana namwe abari maso rero burya bose siko barangaye tuti papa abera barwo bari maso tujyana hirya turahugura tuti niko ye umutima uvugana n'abantu gute b'Imana ubwo se ko twinjiranwe twarinjiranwe ndabibutsa abantu mufite amasezerano yavuye ku mitima y'abantu y'ibihuri na amasezerano y'ibihuru yavuye ku bitekerezo by'abantu ku mitima y'abahanuzi santima z'abahanuzi undi nawe yigeragera atya ati tati rafrasher tuti farasher kwa iba ku muhima nabwo iba narigenje so gusenya na uze parastamol ngo rafrasher tuti ngaho Mutira farashe ko turi kese ba ku muhima igeze samatare gute twari samatare mu buvumo agira gutya yumvise abana abana b'abahanuzi bahanura ururimi kabisa yego ukumva birimo aravuga ati none nge mbaye wande twumva nawe kubise kubisa amaboko arayakomanya ati rafrasher tuti talk rafrasher ba ku muhima bati hano si ku muhima rero ntabwo turi mu gutandukira ahubwo turajya ngo wavuganye nayo cyangwa tubabaze wavuganye nayo ko turi kushaka gukura ubukene buri mu biganza byawe wavuganye nayo turashaka kubanza kumenya
turashaka kugusenya ariko se wavuganye nayo uvuganye nayo mama Lionelle ndakwibutse uretse n'umuntu usanzwe ukijijwe nubwo yaba ari umunyagice atabimenyereye iby'ibintu by'umwuka wera n'umurozi waje kuroga iyi Imana ivuza arabyumva ndiyo kuki abantu Imana ivuga ntibabyumve n'umupagane kuki umutima w'umuntu uvuga abantu ntibabyumve oya n'umurozi yaje kuroga urugo rurimo Imana arahunda akabibona none uba mu bantu b'Imana ntujye umenya ko urajyana amasezerano ngo aruzi ibintu z'Imana yambwire kanyarira Imana ingira kizabonwa tebuka ngutabare niyo reba neza yego mbere yuko uri mu kwishyuza Imana uyituka ngo yatinze kukugira niyo cyangwa siyo twebwe aya masaha Etienne ndashaka ko tubwira abantu ukuri Imana adutabaye twarahoze turi banyagupfa turabyemera ari nabantu baba bashaka no kudutangira ubuhamya ngo mama Lionelle ngo ndakuzi nguri yo ngiyo ngurwaye imbaragasa ntabwo nzi ahubwo reka nivuge nge wiyizi ukuri kuvuga bike twebwe turabahamya bakuvuga ku Imana igira ahantu ikura naho ishyira n'ukuri twari tugowe ntabwo twari tumeze nabi ni gute umuntu ategereza iki Imana yavuze kuri we ni gute umuntu yakwitwara turimo turabwira abantu ngo iteka no mungere wanje sinzakena ese koko uri muri position yuko utazakena ariko se ni gute wakwitwara ku mubyi Imana yavuze yavuze koko izanakora ariko se uri kwitwara ute twagiye tubwira abantu ubuhamya bwinshi Etienne rwose nawe ufite ubuhamya gahantu Imana yakuvanye uri nyagupfa ntujye utinya kubivuga ariko imyitwarire y'umuntu ugiye gusorezwa isezerano yuko Imana izamukura aho ubugenzi ati imyitwarire aha niho nshaka kufasha abantu badukurikirana aha ngaya imyitwarire ndabibutse nge narahanyuze ku giti cyanjye wenda ntabwo njya gutanga ingero z'abandi kandi nanjye mari yego ubundi mu busanzwe kinyarwanda bavuga ngo ubuze kwagiragwa neza ubuze kwa kandi ujya kuvuga abataragira ate abatarabona uyu muntu ukirashya imigeri uyu muntu ukiri murebe aramvutse uyu muntu uri mu kwiga nabi kandi ari mu ishuri uyu muntu uri mu kuyoba inzira agatambika ibirenge kandi ari mu rugendo uyu muntu tumufashe duti uyu muntu tumufashe iri jambo rivuga ngo nicyo gituma mu gihe gisa nk'iki umuntu akwiye kwice cekeje umuntu usubiza mu bigeragezo umuntu ushaka kugaragara atarava mu ishuri azavunagurika uranaryiga nabi tukugira inama ceceka hari ukuntu umuntu ashaka kwivana mu bigeragezo kandi atarabivanwamo agashaka kukwishyira mu bisubizo kandi atarasubizwa agashaka kugaragara nko kuryisohoreza hari abantu bajya bashaka kwisohoreza isezerano kandi igihe cy'Imana kitaragira ngo iribasohoreze agashaka kugenda imbere y'igice uyu muntu iyi Imana imifiteho umugambi agashaka kubigenza gutyo ntago Imana imwemerera iyo ari umuntu w'Imana koko ifiteho umugambi wo kugira ngo Imana izamwirekanireho imbaraga zayo gato cyane musubiza inyuma nko gusibira nko kwa rugeze mu wa kane aho kujya mu wa gatanu kongera ugasibira abantu barenga ubutayu Imana irabasibiza bakongera bakiga neza rero umuntu uba mu bigeragezo araceceka akirinda guhemuka akirinda kwa kicyo atazabona ntago wajya kuguza amafaranga nta kazi ufite tegereza icyo Imana iguhaye urashinyiriza ugahagarara hamwe ugasenga Imana ugatuza kandi birakunda ba Marionette birakunda umuntu araburara bugacya akongera akaburara bugacya yagera mu mazi atemba agashyiramo urushya akanywa ari amazi akaramira umutima agakomeza ku mpamvu zo kwanga umugayo zo kubahisha Imana iyo wihanganiye ibikugerageza nayo ko yarabivuze mu bice byawo 12 ngira ngo naho ngaho umurongo wa mbere uva ngo hahirwa umuntu wihanganira ibigira bite ibimugerageza kuko namara kwemerwa haleluya nimba ndafashwa namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abagize bate abayikorera Imana yatanze urugero ngo rw'ikamba ry'ubugingo urumva ni ikintu gikomeye gihenze kuruta ibindi byose ubwo Imana iguha ikamba ry'ubugingo mwisi nizagucira akanzu ese kandi ukiri hano ntiyavuze ko izanagukubira umuntu wese usohoka mu kigeragezo neza neza Imana iramuhemba nagisohotsemo mbona Imana aho baramvugaga nkacicika
aho naraburaraga sineskoroki aho nara nambaraga ubusa nkankemera nkabgambara dore iyo mbivuga nasengeraga mita mu rugaramo ndavuga nkatanga ningero jo atse yabavuga batari ko era abantu saba tubuzeho ya igiye nahere nta muntu uranyumuza ngo itse nuvuga ibitari byo neza ikigeragezo nyitwaramo imyaka hafi 5 kuvi muri 2 kugeza 2025 ubwo Imana yantabaraga ndashinyiriza umuntu rero uri hari ahantu abagaragara nk'utuzuye yego ukuvuga ngo umukene ni se w'ibisazi yego umukene asa n'umusazi nuko abebereye vuga yego kandi ese burya birimo ibirimo Salomara bivuze mu megane ngo umukene asa n'umusazi gawo nangize ngo nurugero ntanze Salomo nabivuze wa mukuru wawe umuhanga Salomo musaza wanje Salomo yego ageze mu megane aravuga ngo umukene asa n'umusazi kandi inama umukene irahinyurwa irahinyurwa ubu nta jambo umukene ahabwa mu nama w'ubukwe kuko ntiyanageramo none rero iyo tubwira abantu ngo bihangane gutabarwa kurahari nuko tubivuga kwa twara kunyuzemo tukabibona tukabagabonya abagabo kujya gute bo kubihamya uwo munsi nazamuraga ikiganza bati manura bati muherezi icyubahira Imana nanjye najya mu rusengero nagiranye bati nkugu nkawe ukizamuye yarakoze iki nise ko Imana ijambo rivuga ngo mu byiza no mu bidushime ati se nugatera abantu umutwe rwose waje gutera umutwe abantu Perezida w'urubyiruko ati urubyiruko rusigaje ndashaka kurugeza byo pasiteri anangarije nakwicara mu rubyiruko bose bakandi barimo bati ko wasigayeze ariko nimisaba kuvuga ngo urubyiruko rusigaje bati none se wowe nurumusore nurumugabo nurumusaza bati nawe uzakubaza raporo yacu cangaha gutyo bose bareye nikuba nkagenda ubwo nubutayo aho umunara hihanganije nuko uvuga ngo nibyishye nagiye ntanga ubuhamya murabizi ku mashusho media atandukanye ariko ndashaka kuvuga ngo iyo wihangane bikugerageza Imana igerete iraguta abantu badukurikiranya kuri profetesa Mama Lionelle uyu netienne wabaye mu ishyamba igihe kinini byaramucanze ari nta kintu agira ubu kugeza izisaha aba mu nzu ye nziza rwose yicara kuri vora y'imodoka rwose wampaye n'umunyenga ndashaka ko tubwira abantu inzira y'ubutayu iherezo rya kugira iherezo inzira y'ubutayu igira iherezo ariko hagati yaho wabwiriwe ni iherezo inzira y'ubutayu ndashaka ko duharurira abantu uburyo bagera ku iherezo ry'inzira imyitwarire etiene tukuzi nk'umuntu wabaga mu busenga nk'uko uri kubivuga tukuzi nk'umuntu wabaga mu murimo w'Imana wabaga mu buvumo wajyaga Imana ivugira rimwe guhindura umuhanuzi rimwe guhindura umucuranzi urayicurangira na ukajya uhanura ukennye aha harimo ibyiciro byinshi turi bubwire abantu badukurikiye bakennye harimo abahanuzi harimo abahanzi harimo abaririmbyi harimo n'abapasiteri ingeri zose bakennye kugeza izisaha ese muri iki cyicaro cy'ubukene barimo dushaka kubahagurutsa kuri intebe mukanya ese iki cyicaro bariho cy'intebe bicaye y'ubukene ese baba ndashaka ko tubafasha kubateruramo ariko bakavamo nta mwotsi kuko bibiravuga ngo kuko wakunze gukiranuka uri mu bushomeri wakunze gukiranuka Imana ishimwe uri mu kwa mukaso wakunze gukiranuka uryo busuba mu ishyamba wakunze gukiranuka kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome kugeza izisa niyo mpamvu nange nzagukiza kandi nagukiza nkabitanga na raporo bakabimenya ko wagiye yego aha niho nshaka ko tiyene umfasha kubwira abantu ku Imana guhagurutsa ku ntebe ariko nawe hari vitense washyizemo kugira ibyo ukunda ngirira abarokore bamaze igihe kuko yaba barokore nibo gyewe nkunda gutendaho bamaze imyaka myinshi bumva aho Imana ivugira akora nabakunda cyane mabene wanze ukunda abarokore abarokore ndabakunda ariko ndanabatinda abarokore ndabakunda ariko ndanabatinda ntinya umuntu wabaye aho Imana ivugira cyane ubitse iby'Imana kandi nibimugaragareho ibyo bituma ibyo bituma ngira akantu ko gutinya umuntu wamaze imyaka myinshi umva Imana ivugira shaze kontorore wewe kontorore ibintu by'abarokore umuntu wamaze imyaka myinshi yumva hivugira yumva abona ikorera ubwira uti ravuze ati nishuro akandi bivuga ariko nejo bundi arabivuga uti wimbwiye ko ikuvanye mu bucyana ariko mu bivuza gatanu nejo bundi duhuri runaka warabihanuye hendura urumva mfite icyo ndanabatenge noneho turashaka no kubagira inama uyu murokore umaze igihe kinini
ubitse byasezeranijwe byaravuye komanda abizi neza ko ariho byavuye akaba adashyikira ikimana yavuze turashaka kumufasha ni inama wa mugire ni imana atinza gusubiza nta kijya kwivugira yarabihaze yarabimenyereye mufasha mu mwumbe turamufasha kandi turamufasha ubundi rero icyambere ari ikintu cy'ambere gituma umuntu w'Imana utegeje amasezerano asa nk'ucogora Imana yakongera no kuvuga ati ibyo narabihaze ndumva ari nk'indirimbo no kudategereza isaha y'Imana yego cyo ni cyambere kudategereza isaha y'Imana agashaka asubizwa imbere y'igihe Imana yashyizeho uyu muntu kuko we ubwo aba yumva yatabarwa uyu mwaka igihashakiye kandi Imana ikareba ni 2025 iyi myaka ibiri isiga 2023 2024 Imana itegereje ko izamurengera ararwana yego muri make kugira ngo abyumve neza ni ukutategereza umunsi w'Imana kandi umunsi w'Imana ntawumenya twebwe Imana ikitumenyesha ni ukuturima agati bishatse n'Imana bivugirega buryo ifite uburyo isubiza itana bivuze muri nzi byo nibwira nzabagirira ifite surprise ari ibintu ditana tubwije ikindi kintu navumbye kuri uwo murokore umaze igihe kinene afite ibyasezeranijwe kandi aba mu nzu y'Imana hari amahage afite amahage yego hari igihe Imana ibona ufite amahage kabanza kukwanganya amahage amahage umunsi umwe Aburahamu Imana arerebye ibona Loti afite akavuyo Imana imukure muri uri abakarudari kwazanye Loti ariko Loti azanya akavuyo kandi ibintu Imana ishaka guha Aburahamu irabona Loti azabiza namakavuyo Loti yarameze nk'ihaje Imana ibanza kumwanganyaho amahage hari igihe Imana ibanza kwanganyaho abantu amahage mu gihe ndi kubwira umuntu maze iki gihe iri gukuraho amahage iri kukukuraho amahage ari ibanza kugukuraho amahage ibyo izo nshuti mbi abo watindanye nabo ibyo wishingikirijeho ukabona uzakira binyuze muri diplome kabanzi kamara imyaka 5 nta kazi kikwanganya amahage ikikwereka kwa amahage Imana igiye avana wowe ukadigiyoni Imana imubwira ngo najya n'ingabo ku hehe kukageze iramubwira ati none ngiye kuba kugeragereza byari giye ahurana n'amahage aravuga ati so ndi umuntu sinabasha kuvanamo wenda hari nanaterura nkajyana n'ibizimu ngo ndebera wowe witeka ngira murebere ibageza kukagezi hanyuma iramubwira ngo ubona aza kunywesha urushye umushyire ku ruhande ubona aza gushyiramo umunwa nk'imbwa ajyaje ayo ni amahage n'amahage amahage turiho amahage atubuza gusubizwa amahage akatuma tutasenga uko bikwiye amahage akatuzengereza amahage ahubwo Imana nidukuriraho amahage aba bantu Imana ibakuriraho amahage Imana itaracomokora mu ngabo z'abanyagipo z'abisiraheli yagiye icomokoramo abifuza abashaka akanyama barambiwe mano igenda icomokoramo amahage iravuga ituko biri kose muri benshi ariko mwese ntabwo muzagerekana hari ababibwe ariko ntimuzagerayo ahubwo ndabona hari abazagera bagatangira gutesha abantu umutwe igenda icomokoraho amahage uyu muntu utegereje uwiteka igihe kingana gutya nabanza kurwaho amahage Imana ishimwe ko 300 basigaye Aleluya. Magana atatu bazima rero uteka agendanya nabo kandi abakoresheje iby'ubutwaro by'ukukomeje aho ngaho. Ntabwo rero ari kugendana na biriya bintu by'amahage n'ibiki ntabwo byari kwemera. Imana niyo banze kuraho abantu amahage ubundi ibaha imbaraga zo gutegereza umunsi n'isaha. Imana ihabwa icyubahiro. Tugera ku musozo w'ikiganiro ni Profete Etienne. Imana iguhe umugisha mwinshi. Amen. Mukozi w'Imana Imana ahamagaye nawe kabanze kagukuraho amahage wari wishingikirijeho nanjye kankuraho amahage abantu ku Uwiteka ari umwungeri wabo batazakena mu butwari Imana yaguhaye tuzi ko hari ubukene abantu bishyizemo kubera intege nke no kuvangira amasezerano ariko nka mu buryo bw'umwuka tuzi ko hari n'ubukene bw'uburogano turabizi n'abasigaye bafite irogana buhanga ibiganza bakabihumanya neza ugafata bikanga ubu bukene bw'uburogano rero nibwo tugiye guhambiriza riva hari ibintu turi bwimure hari ibintu turi bukubite tugiye kubyimura ariko nimba reka nkubwire
hari umuririmbyi waririmbye zese nahoze ntekereza nimugoroba zakavukira murarya muri menge uyu muririmbyi arahanuye araririmba bagira ngo ntari mahanura abahanuzi baje kera ngo kavukire fatutwawe wimuke Adone abari batuye kumuhimuza hano bageze mu mutara barari ba Uganda Uriya muhanzi namutekereje n'umugoro uburyo ari umuhanuzi ukomeye wo muri 81 arumubwira ati zakavukira mufata utwanyu mwimuke aba ama etage baraje ndashaka no kubwira umuntu baroze ubukene kwama etage aje hari abantu giye kwimura ndagutapukerebo ndaguhanuriye mu izina rya Yesu ya Yesu Kristo w'Inazareti waje bavuga ngo ntibizakunda tugiye gutegeka ibyo bikunda ibiganza bya babirasaza ubukene turabirogoye tugiye kugusengera mu mbaraga hatakita patakire bosaye de kerebo Nimba muririmbyi saravuze ngo kavukire fata ibyawe wimuke abimukira baraje twaje sasa abanyacyaro twaje kwimura za kavukire baba ndimo bike message barakageze nino twahageze muri make mwimuke abimukira baraje za kavukire mwimuke nimvuga za kavukire turi mu mwuka birumvwa n'umunyamwuka Nta muntu nkoza utuye hano ruguru ndi kuvuga za kavukire zimaze iminsi zumva aho Imana ivugira zigapinga mwimuke abimukira abanyamwuka kwaje the basicale kwaje mu izina rya Yesu etiyenewe ugiye gutuza abantu mu byabo ugiye gusenga isengesho rituza abantu mu byabo umuntu wese uzi ko aroze ubukene tugiye gufata abarozi tubasubize ubukene bwabo basubirana ibyabo va kugiti dore Imana tugiye kubwira abantu bamaze iminsi barwana n'uyu mwuka ko twaje mu izina rya Yesu ugiye gusengera aba bantu ugiye guhuza abantu n'ibyabo ugiye gusubiza abantu mu byabo ugiye kwimura abantu wimuka abandi ugiye kuvana abantu mu by'abandi hari abantu bari mu by'abandi hari abantu mu by'abandi hari abantu bagendera mu modoka z'abandi hari abantu baryamye mu mataje abandi hari abantu bari muri za biro zitari zabo hari abantu bari mu maduka atari ayabo niba sakavukire sakavukire zavukiye mu idini Nizo ndi kuvuga. Ako bari none ukandi ngo nyifite ubutanzaza na gitari nyishyireho. Ubutanzaza ubindi kucyaje na gitari ko. Iyo ndirimbo ndayifite yabaye ni yambere. Ariko sanuri nimbaho gacetse. Sanuri nimbaho gacye udacuranga nacyo biremewe. Yabaye burase birakunda ra. Yurakunda ari niyo nabonye wasohoye yaho wavukiye. Wayibonye ariko. Nayibonye nziza we. Yaho wavukiye uhagaragaza uri musuhuza za kavukirira umubabwira uburyo mujyo ryoshye ucuranga na yanjyana. Mana nyine ngaba akotiye sanuri mbakantu gatoya n'abantu bamenyetse n'ubundi duhita dusoza uhita usengera n'abantu buriya twicaye neza buriya tugashungura tukareba hamwe barya bagene umugisha bamwe basa nk'abatafite umugisha zayicuranga ubutaha uzayicuranga sengera aba bantu kuko ntabwo kagiye neza mureke dusenge mureke tugire neza zakavukire za zakavukire mu mwuka zakavukire mu idini mufata utwanyu mwimuke abimukira nibagende hari abantu bice no kuri yose ari izabo hari abantu bafashe mikoro zitari izabo oya ni mugende mana data twese mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti duhamagaye imana yo mu ijuru hari abantu bagutegereje hari abantu bakurindiriye hari abantu bari ku misozi hari abantu bari mu bibaya no mu bikombe hari abantu babaze iminsi bakurindiriye si uko wananiwe kubasubiza hari abantu babyize n'abarusha amaboko hari abantu babye abantu ngo bavane otando taine mu bitari byabo ahubwo babigenewe nabo mu izina rya Yesu Kristo ubaremere mu izina rya Yesu twamaganye imbaraga twamaganye ababarozi twamaganye babahoshye twamaganye ibibohano n'ibitegano twamaganye mana ibihora bibizingiraho ababuze uko bagira n'uko bavuga abo bose turabasengeye dusengeye abamaze iminsi barira ubahoze bagire gihozwa mu izina rya Yesu waremera abantu ubuhamya bushya waremera abantu amashimwe mashya abantu babahindura amateka kuko uri Imana ishobora byose turabasengeye mu izina rya Yesu izifubyi zavuga abapfakazi bavuga mu izina rya Yesu Kristo mana waravuze ngo uyu mwaka ugiye gusubiza abantu bawe nubasubize nubatabare nubagirire neza kuri Imana y'amahoro urakoze ugize neza icyubahiro ni cyawe turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti
icyubahiro cy'Uwiteka ku musozi niho cyagaragariye abahanuzi ba Bayali baraneshwa maze Eliya n'abahanuzi ba Bayali ku musozi w'i Karumeli cyane Uwiteka ni intwari mu ntambara Imana ya Eliya Imana ya Eliya ni intwari mu ntambara Imana ya Eliya Imana ya Eliya we Imana ya Eliya ni intwari mu ntambara niyitunesheleza Hallelujah.